ubu nguru mu mama ariko uri umukobwa utarashaka ntibyakuviragamo ko nabasore bagenda baza kugutereta bakigendera kubera nyine byari uburyo bubiri hari uwazaga akakubwira yuko agukunda kandi ko kagukunda agahindurwa na bagenzi be ese uri mu biki urabona ukuntu uri amunangana yego ese ushatse iki ese hakaba hari nabaza juste bashaka kugukinisha nimba ari umusore akaza agatinyuka akabwira umuntu ngana nkanje kwa mukunda ubwo arankunda yego sha kwambiye kwa nkunda nkumva ko kwarankunda akaje avuga ati yego kuko mana atsiba ngibi cyane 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 n'urugendo ngiye muri office mbuze intebe nciye ahantu mbuze moto intwara donc nciye ku banyeshuri bavugije induru ngiye kuririmba ahantu nakwicara ku ntebe intebe ikavunika you think uwo muntu kugaruka akavuga ngo I love myself mawe you think it's easy kwikunda n'urugendo rugari kuko nimba nkubwiye ngo narikunze mfite ibiro bingana gutya kuboko n'amaguru n'ikibuno bingana gutya n'ikidakingana gutya narangiza nkarenzaho nkavuga ngo ndikunda ibyo byonyine byakire nk'ubutware ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari nziza ewa n'ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi n'ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Hose TV show biganiro byacu bya buri munsi bayi kaze cyane kandi mbifuje amahoro y'Imana aho muherereye hose nkuko bisanzwe rero mu biganiro byacu bya buri munsi tuba dufite umuntu tuba turi buganire tuba dufite abatumirwa batandukanye uyu munsi twagiriwe umugisha ukubonana n'uwo turi kumwe uyu munsi tandi tuguhaye ikaze murakoze cyane uraho neza uraho urabizi kuri mwiza cyane nabisikubwiye na mbere tandi Merci beaucoup. Merci. Hashimwe Yesu. Amen. Murakoze. Yego. Nishimiye cyane kukwakira. N'ubwa mbere tujye kuganira. Yego. Hano kuri channel yacu. N'umugisha rero ndabizi neza ko turi buze kunguka. Yego. Yego. Mbere yuko mbere yuko wenda twinjira mu kiganiro nyirizina twaha amahirwe ko abantu bakubonye ku shuro ya mbere ukabibwira abantu bambonye bwa mbere nitwa Mutoni Alice yego n'ubwa mbere ngeze hano ndo mu mama ndubatse ndo mukozi w'Imana ndiri mu ndirimbo zihimbaza Imana ndo mu makeup artist ndo mu fashion designer de passe-partout ewana ya nkaba nkunda abantu nkaba nkunda n'Imana Imana ishimwe wambaye neza ko kuri umu fashion designer ntago utubeshye wambaye neza cyane biraryoshye wanisize neza bidakabije yego urakoze mbese mwabyumvise makeup artist shaka Tony shaka kwimakiya muhamagare shaka kwambara neza umuhamagare nuko package yose tu package yose tu hati umuntu muramudoda iyo umuntu ari kubwiye ati wenda nteye gutya ushaka kungira inama y'ikintu nakwambara ubimufashamo mbimufashamo rwose ukanabimudode yego mfite atelier abatayeri iyo ashaka commande nk'ibisanzwe nk'abandi batayeri tukabikora yego okay simbahaye rinye ba mamagare rwose muze guhamagara Tony hanyuma zabafashe kubambika kandi ndetse no kubasiga nizeye ko byose bizagenda neza yego hanyuma rero Tony n'ubwa mbere tujye kuganira wa mugani nk'uko twabivuze ariko nk'uko nabitangiye ndabizi ko hari ikintu turi buze kuza kunguka sinzi niba utubwiye ko uri umuririmbyi uririmba indirimbo zo guhimbaza Imana njye n'ubundi nari nsanzwe mbizi dutangire n'isengesho yego
urakoze data mwiza urakoze nyiri ubugingo urakoze nyiri byiringiro urakoze mahoro yacu urakoze byiringiro byacu urakoze rukundo rwacu urakoze papa tugushimiye umwanya mwiza tukwinginga ngo umwami umanuke ubane natwe ibyo tuvuga ntibibe bibi ntibibe amateshwa ahubwo bibe inyigisho nzima zifatika zifasha imitima y'abanyarwanda turakwinginze kugira ngo ubane natwe utugirire neza reka ntaba ari twe ahubwo mwami utuyoboresha umwuka wera mwami urakoze tuguhaye ikaze muri byose ni mu izina rya Yesu amen amen urakoze cyane yego ubu dutangiye turi mu mwuka mwiza niko bimera twahamagaye izindi mbaraga kugira ngo zize zibane natwe muri iki kiganiro yego Tony tubona uyu munsi na Tony wo mu bwana Tony wo mu butoya ni Tony warumeze uti ba Tony wo mu butoya icyambere ba narimbyushye nabwo Tony wo mu butoya yagiraga ubwoba yagiraga isoni yakundaga abantu bamureba yatinyaga abantu donc yagutegana kure kuko buri munsi iyo ninjiraga mu ishuri ngo dore cya big kuva kera banyitaga big urebye big donc ibintu nk'ibyo so rero nagera ahantu hari abantu benshi nkumva ngize ikintu kikiniga ukuntu ba guhera icyo gihe ndi mutoya ntago niyakiriye ntago niyakiraga nari cya so rero kuva icyo gihe kubw'amagambo donc y'abantu bamvugaga bambonye bwa mbere ahubwo tuyu mwana ni munini arakabije ariko kandi uri umwana ndi umwana rwose ba nkuze nabwo noneho biba was ntangiye ibintu by'umuziki nibyo natangiriyemo muri 2004 natangiye indirimba muri korali muri 2003 nkomereza no muri 2004 ngeze muri 2005 wenda biba kubigumamo cyane ndabikora cyane ariko natangiye muri 2003 yego guhagarara imbere y'abantu so bwa mbere ndabyibuka hari umva muri korali mu muri abantu benshi nkajya inyuma ariko naririmba ndumva nimba nibuka neza naririmbaga tenor wagombaga kujya inyuma donc nkumva nta bwoba mfite cyane no ku ishuri tujyayo nabaga nari umuyobozi w'abaririmbyi nabwo kubera ko twari mu kavuyo ntago byanteraga ubwoba cyane so rero muri 2005 nibwo naje guhura n'umuririmbyi witwa Mani Martin umunsi umwe ndabyibuka bwa mbere ngiye kuririmba imbere y'abantu twari yari jyewe Mani Martin Josué na Patrick Nyamitari urumva twari bane yego mbaza ngo twaririmbiye hehe bwa mbere naririmbiye muri Stade Amahoro hari marato umuntu utinya abantu kubera ubwoba mikirancika iyo kubita hasi nayo Marta asa nk'ukebutse nyine ubona birabacanze ariko bwari ubwoba nta kindi bwari ubwoba hanyuma ndahitora nabwo ndongera ndaririmba ijwi rihita riguruka ijwi ryahise rigenda nimba naririmbaga iriye ntabyo nzi kubera ubwoba na pressure donc so uko ngenda donc menyera guhagarara imbere y'abantu urumva icyo gihe ni kera ubu yego siko bikimeze uko ngenda ariko nabwo urabona nka kuriya bagiye nko kutwakira nakoranye na Mani Martin igihe kinini n'abandi baririmbyi benshi bagiye nabo ntibuka ariko hagera umwanya wo kuvuga ngo tugiye kuririmba umutima ngo avuga nti iki kintu noneho iki kintu naragisengeraga nkavuga mpana wambabarira ukankiza ubwoko nagiraga ubwoba noneho ibyo bigakuriramo nkambara nabi kwambara nabi nkambara ibintu bigeze aha ibintu donc ibintu bituma batandangarira
ndavuga reka mishuru ubuno reka mishuru boko reka mishe yo ngahura nambaye na yo no so rero umunsi umwe twagiye gusenga twagiye gusenga ahantu nabwo ndabyibuka nari nambaye ibintu bitari neza nuko mpura n'umupasiteri umwe arambwira atari kwali atuzi ukuntu uri mwiza umupasiteri w'umudamu atuzi ukuntu uri mwiza kuki wambaye gutyo ndavuga ni niyo myenda mfite kuko mu byukuri muri valise niyo myenda nagira so cya kintu cyo kuva mu bwana cyo kuva kera cyane kiragenda kinkuriramo gituma nibintu no numuntu yambwira ngo yongusha nguririmba neza nkumva ari kumbeshya numuntu yambwira ati I love you nkumva ari kumbeshya I love you me how donc wande ukabona ndi normal ariko mu byukuri mu mutima nta kintu kirimo yo zero so icyo kintu byanyiciye ama chance yange menshi byanyiciye donc kuba muri societe urandi umuntu ngira inshuti nyinshi ariko zimbona gake kuko even now zimbona gake ariko ubu yego si nka mbere yego ariko nari umuntu nkunda kuba kure y'abantu cyane unkeneye mpamagara nabwo nyingiye donc nkumva nibyo iyo si niyo yange noneho byantwaye igihe kinini kwikunda bimwe bavuga ngo kwikunda no kwiyakira waca wewe kwiyakira it's not like kubivuga ngo uri yakiriye ngo ngiye ngo nari yakiriye ngo byaciyemo byaranyoroheye byagenze gutya aha n'umuntu wampaga gift akama gift y'ikanzu ngufiya like kaga kanzu keza umva ramemukiye cyane umva ntago nkunda arashaka ko nambara nabi simbyambare ahubwo nange nkabitanga barinda nkabitanga so ugasanga ikintu cyo kwiyanga buriya kwiyanga no kutiyakira ikintu kibi ni indwara mbi eh ni indwara mbi kandi kugira ngo uzayikire bisaba izindi imbaraga bisaba abaganga bisaba kuganirizwa buri munsi buriya rero kankubwira hari abantu bavuga ngo kujya ngo kuganira ngo n'abaganga ngo bakanganiriza hoye buriya ntabwo umuganga gukiza ahubwo ukizwa nawe wa muntu wa ndani ni wowe ubwawe wivura ugakira kuri yabo kuganiriza nawe muri wowe ugera ukiganiriza ukavuga uti eh kusiko bya bintari byo ariko muganga buriya si bo wakuvuye ahubwo muganga agufasha kwiyibuka akusiko ndiho agufasha kwiyibuka kuko iyo wiyibutse birakorohera cyane gukuvura impano nyinshi ufite so kuva kera bakundaga kumbaza se ushoboye iki ese ukunda iki kuva kera n'ukuri nakundaga kwambika abantu umva njyewe niyo nakwambara amashara ariko mbona undi muntu yambaye neza undi muntu yambaye neza namwambika agashati akavuga iyo nambaye neza merci ako kantu konyine kumva sava so kuva kera rero n'umuntu wese wambazaga ukunda iki nkavuga ngende umu makeup artist ngende umu fashion designer ndo muririmbyi kandi ibyo byose icyo gihe icyukora ari umuririmbyi gusa noneho umunsi umwe nza kubibwira hari muramu wanjye yabimbajije ndabimubwira arangije ngo atari ku muto ayo ushuri ibyo bintu zabikora nicyo nzabikora Alice ikintu nkunze niyo wakubita simbizi sinzi uko gishobora kureka umva nakunze fashion nkunda makeup oh my god nigeze kumva Lydie hari umu makeup artist nkunda yitwa Lydie yigeze kuvuga ati abashuti bavaga hanze bakambwira ati tukuzanira ati makeup ikintu cyose cyari makeup nanjye ikintu cyose cyari makeup noneho nakureba nkavuga ngo uyu muntu reka utwaba turi kuganira sinumva ibyo uri kumbwira umuntu yisize nabi ariko njye numva nakazamura gutya nkaga donc ni ibyo so umunsi umwe ndi kumwe n'abashuti barambwira ati ofat nari ndi kumwe n'abashuti banjye n'ubundi babaririmbyi bakora wenda nka video ndumva umuntu wa mbere nakoreye makeup ako nyine yari isekeje cyane waramwigiyeho nari namwigiyeho ariko nyine akankunda donc bakanshyigikiye yitwa Tonzi
tonza kankunda tonza kanshyigikira by the way niwe muntu wampaye kanzu bwa mbere nziza eh niwe muntu wampaye ingufi ya nziza I remember yari red donc ibari barambi ukuntu nambara naho umunsi umwe arambira afata valise yuzuye ati akire ampa imyenda myiza cyane I think ari tonzi yamfashije kuba na donc nafunguka nkambara neza donc dukweto twize donc mbese usohoke uve wow sa nagize abaririmbyi beza babashuti banje I know even now barankunda pe nabadana kamugisha donc abashuti banje bamfashije kwikura kwikumbura ese nambaye ipantaro nabansa gute niwe muntu wa mbere wampaye ipantaro niwe muntu wa mbere wampaye kanzu ngufiya tonzi thank you kandi ndabizi neza ntabwo abyibuka ibintu bipfuye nyuma nimba byaramurambiye ntago yigeze abimbwira gusa byaramurambiye I remember wajya korona nagiye korona mbona ibaza ukuntu ngana ukuntu yabonye ahubwo nzabimubaza ukuntu wabonye ipantaro imwira hagiye kuyibifatira umwanya akabifatira umwanya agategura imyenda ari bume ya I remember ni ukuri ni ikintu cyiza gutuma umuntu yikumbura gutuma umuntu yiyibuka ni ukuri icyo rero navugaga ikintu bita kwiyanga byangejeje kure ikintu bita kwiyibagirwa byangeze nkumva umuntu yambwira ikintu cyiza nkumva I don't deserve nkumva I don't deserve it yego umuntu yavuga ati ndumva twasohoka twajya nkumva si ibyanjye nkumva ni donc ni byabandi se yavuga gusohoka nkavuga none nzagenda nambaye iki nkazunguruka valise nakundaga kugira ikintu cyo gukererwa nta kindi kintu ndimo just ndashaka umwenda ndambara iki nakwambara umwenda nkareba igicece kiri kumanuka ubwo ndawuretse ariko nyuma juste yo gukura no guhura n'abantu bagenda bagu challenging bigiye bitandukanye ndatangira ndongera ndikunda nikunze ku bwa makeup makeup niyo yatumye donc nikunda ya byagenze to be honest nakundaga makeup none umunsi umwe ndabyibuka nari nicaye muri salon nigira kuri mukuru wanjye Julienne Kabanda ni mukuru wawe ya she's my sister noneho ndamukunda ndavuga mbona arimo arisigatiro na Karuje ndavuga ko waretse nta gusiga ndabyibuka yari muri 2000 yari muri 2007 ndavuga baretse nka gusiga nyine mukiniraho ariko nyine ubona sava muhaye agaforme noneho muri njye mpita numva wow ubwo nsize Julienne nanjye reka nisige nanjye ndisiga mbona bivuyemo umva iyo umuntu atangiye icyo kintu uravuga uti ah iyi misatsi ntabwo ijyanye n'aka gatiro cyangwa n'aka Karuje none icyo gihe ntangira kwikuva ariko nyambara ya majipo nyambara bya bikanzu ariko mu maso akaba ari parfait mu maso akaba ari sawa nta kibazo ariko yagera ku gice kindi bareba imyenda imyenda hasi nkumva n'ibyo byanjye nkumva kandi iyo yanakwica kurushaho kandi nkumva ni ibyo nkwiriye kwambara gutyo donc ibintu biri bizarre nkumva ni ibyo byanjye so après guhura n'abantu n'abo bashuti banjye n'abo baririmbyi no guhagarara ahantu hagiye hatandukanye I remember nigeze no kujya kuri stage ntambaye cola n'igipira yego kirenzeho ariko ubona ntangiye kuba umuntu kuvayo watangiye kusobanukirwa ntangira kuririmba nibwo naje gukora iriya ndirimbo yitwa Rafiki Rafiki nayambaye nta kanzu irimo nta kanzu kandi buriya
nta kanzu yahirimo yavuze nti I want to be me. Narabikundaga nkunda nkumva nkunze dread cyo genshyiraho na dread nkumva nkunze dread even nankunda dread nkumva nkunze style zida zitari izabakobwa cyane ariko nkumva nkunze style zirefuye ziri cool nibwo rero nakoze iri ndirimbo nkikora nambaye nyine yo pantaro iyo ndirimbo niyo yankanguye ndavuga wow usiko ndi mwiza Oh, uziko ndi Rafiki. Donc Rafiki isa nkaho yabyukije amaranga mutima après izo gifts za tonzi nabandi bashuti bagendaga bampa imyenda. Donc ako bakampa imyenda idasa nka yaye ndi nkunda kwambara nkavuga rimwe bayima nkumva ndarakaye kukibatambajije kuki ariko uko bagenda banchallenge nta numwe yigeze ambwira ngo wambaye nabi bose najyaga kubona nkabona bakuzaniye gift yuko ashaka kubaka gombye kuburi eh uyu muntu ari kumbwira adasakuje Donc après nibwo naje kujya kuma nakundaga kujya kuma stage biki none ntangira kwirekura ntangira none kuririmba donc nirekuye no kuri stage hago eh hari ukuntu rwose ntari meze nta bujaga wabona ariko meze n'igiti ariko nyuma nkajya njya kuma stage none nambaye amapantaro ndatangira nyine ndikunda iki So après nza no kujya muri Kenya ngiye muri Kenya nza guhura n'abantu ban challenge nga sasa yego Kenya nza abayo hanyuma noneho ngeze muri Kenya mpura n'abandi ba mama banini babona bambaye kola bagiye mu muhanda kandi ari banini come on Ken nakwibagiye kwambara nkumva mfite ikibazo nkumva ni njyewe wasebye kumurusha akamabona she doesn't care ayigendera nawe nakibimubwiye I'm like noneho umunsi umwe mama twabanaga nkigerayo arambwira ati Alice I'm going to burn all your clothes What is this? Kandi ubwo arandusha ibiro ni namuni ibaza umuntu ndusha ibiro reba ukuntangana. Nuko arangije afata valise kandi koko ayo imyenda ayikuramo yose yawe yanjye angurira imyenda. Nkubwira nta kanzu ndende n'iyi n'imwe yageze agura. Ni nkubwira ngo n'iyi n'imwe ubyumve. Ngaho uti ndakwavuga semana yanjye. Ndambara gute noneho twagenda mu mujyi agenda ugira gute ubwo ndapfuye ubwo ndapfuye n'ibikibona nkumva uwo munsi bwa mbere tujya muri town nimba ari umunsi nicaye nabi umunsi nabangamiwe n'uwo munsi kuko ko nari nambaye kola nari nambaye neza ariko nkumva nambaye nabi ntabwo nyine ari that's nta nkumva ibyo si byawe ariko umunsi wa mbere uwa kabiri nyuma nza kubimenyera umudamu yamvuye atavuze waho yamvuje ibikorwa tugasohoka akambwira ukuntu ndi mwiza akambwira ikuntu ushoboye akagira gute nuko arangije arambaza se ushoboye iki kandi njya kuvana mu Rwanda navugaga nti ngiye kwiga makeup nsubiye inyuma nkunda makeup nkumva se ndayigira he ngiye kubikora mu buryo buri professionnel nkumva cause hari indirimbo tonzi yigeze gukora nsubiye inyuma mwigiraho pe tonzi nake ndamukunda ndayibuka ariko yarayisohoye indirimbo iba nziza ariko nareba ubu mu minsi ishize nibwo nicaye nsubira inyuma ndayireba avuga ko tonzi kuki yasohoye indirimbo na makeup imeze gutya but she was supporting me she's very supportive so rero njya muri Kenya niga makeup ariko uburyo nayize nta n'igiceri cy'icumi nishyuye
uwo mudamu nyina arimo arambaza ushoboye iki donc ya we yabonye hari ibintu ushoboye hari nibyo nzi ariko yifuza donc kumfasha so ampuza n'abantu n'aba makeup artists bakomeye cyane muri Kenya baranyigisha nkorana niga nageze yo mbona ncoboye nange gusiga nkacya siga babonana mbyishe bakankosora nkakora niga Eh so rero nkoraho ngaho nibwo naje guhura n'abamama benshi bakobwa benshi nkabona barikunze havuga ah hari isuru reba akavuga uti kame nange ndi mwiza pe oh my god nange ndi mwiza n'ukuri nimba yambaye gutya ngiye ntago nabyambara so aho rero niho natangiye kwikunda nkambara kanzu ngufi nkambara kola nkambara ipantaro nkafata pose nkumva nkumva bigiye nkavuga ariko icyo gihe narikumbuye narikunze oh my god donc iyo utamenye ikintu ufite utaruzi ntushobora kumva celebration y'uwo munsi uhita wumva uri umuntu udasanzwe uhita wumva ahubwo se nta bandi banjye narimeze ese ubu nta hantu nkenewe ra nta hantu bantumira no kukumva wikumbuye so rero ndi muri Kenya maze guhura n'abantu bameze gutyo banyibutsa uwo ndi we bankundisha uwo ndi we bankundisha kwambara donc cya kintu cya fashion na makeup bizamukiraho ngaho so rero na nizi saha donc nkunda make nta kintu kigeze kimpindura naravuze byapfa byakira byazamuka and that's my passion I will do it so rero no kuvuga ngo kwikunda byantwaye umwanya muremure ntago byaje kera nta rwose ntago byaje bije vuba ntibazababeye donc bije vuba n'uwarije kazamo ariko hari igihe kazamo nk'umuntu wenda akaba ikintu ubu ndibaza nyine wabwe nubwo navuga ngo narikunze nariyakiriye nagize gute ariko nyine umuntu ashobora kukubwira akantu ugahita wongera ukibuka yego hari igihe wicara n'abantu ukavuga uti mwikunde ariko hari igihe unyura ku bamotari we hari igihe unyura ku bamotari umwe agahita yatsa moto akagenda kugira ngo utamuhamagara none wanyura ntuzatahe abanyeshuri bari gutaha kirisito yesu kubacamo ego bose bahita bavugira icyarimwe kumvura apfuye nturi bujye kubasobanurira nturi bugire gute kubabwira uti rero naje kwikunda niyo mpamvu uri igicece niyo mpamvu uri ibiboko Soko. Tubonye umushatsi mwakwicecekera kuko nta kintu bimbwiye. Abantu ntibazajya babona abanyeshuri batangiye bajye banyibuka kuko ndahangayika. Tuba duturanye n'ikigo cy'amashuri. Iyo maciye. Mara gutesheje. Donc barimo barataha. I regret. Kuki mvuye mu rugo bari gutaha. Oh no. Kandi n'abana ntushobora kubona kubasobanurira kandi ntushobora gutongana n'uyu umwe yakureba agahita aseka agahamagara abandi ntushobora kujya kumutonganya none yahita guteza hariya abantu bose ukumva ndapfuye ariko nkahita nibuka iyo ugeze imbere uri konsola ari super beautiful uteye neza yo wagera imbere wamara kwikonsora ugahita uhura n'abandi bantu none nawe agahagarara noneho abanyarwanda baranahagarara atuye umuntu wabaho noneho hari n'ugutangarira agahagarara yikosha noneho yabona undi yabona n'uwo nguwo ahagaze nawe agahagarara donc ukavaho ngaho wabaye umustari everyday by the way nta hantu ndajya nko ku muhanda wenda nteze nka taxi cyangwa moto turacyagenda kuri moto murakoze turabashimiye iyo ugiye nko kuri moto like ugiye nko gufata moto abamotari bose bakuzuraho bakuzuraho ese uramushobora ese uramubasha noneho
umumotari yanaca like nkakura muri feruje uri nko muri feruje ukumva uwo hirya oya gukomana ngo moto ntiri buturike donc bakavuga nk'ikintu kikaku ariko ibyo bintu byose naravuze nimba nikunze ibyo bintu nabyo byose niga kuvuga ngo nimba bavuze ko mfite ikiboko kinini ndiga ko ndiga kuvuga yuko ubwo nibwo bwiza bwanje cyane nimba bavuze ko mfite kidaki I don't care bura ndu muntu uri careless cyane ku bintu nk'ibyo ndi careless cyane bijuba ariko murakoze iyo ndi iyo ntekereje ikintu nk'icyo Yekereje ikintu mwi by the way nubwo mvuga ngo umuntu yari yakiriye n'ibiba byakaje byose nabo si wumva se ko niyo cyako nyine bongera bifata igihe ntago ari ikintu gikiza ngo paf paf kije imyaka ibiri itatu oya buri munsi kuko buri munsi uhura n'ibindi bishya wajya kwikunda uko ukakira nk'ikijambo kigusubize epfo so buri munsi umuntu ahora yoga yiyoza yibagirwa donc yiyatura amagambo meza no kuba umuntu akijijwe nabyo biradufasha kuba twakwikunda ukiyatura amagambo meza arimo avuze ko ufite ikidakinini ukagikora uti I'm very beautiful donc nkumva icyo kidabavuze nkumva nibwo bwiza bwanjye nkumva I'm unique ndi mwiza so nta musi umuntu atazavuka umucaho mbega urubuno wowe wamucaho unanutse atasakantu kararya nta musi abantu n'uyu n'umwe bazishimira ukuri ukuri byakire nka bote imana yaguha byakire nka gift mbere numvaga ikida ikiboko ikiguru ikiboko numvaga ari numvaga ari inenge yego yego ariko ubu ngubu icyo kida n'ikiboko ubu sigaye mbona rubwiza bwanjye uko wabiparika kose uko wabihagarika uko wabitambika kose I don't really care kuko umuntu wa mbere ukenewe ni nge umva wowe umuntu wa mbere ukenewe ni nge si wowe si ngukeneye ngukeneye kuko umuntu akenera undi kuko nta muntu wibana ariko si ngukeneye ngo nkunezeze wese oya nkunezeze wese ari se ndi umunyamafuti kimwe nawe nk'ukuri umunyamafuti so ntago ngukeneye kugira ngo unsubize hahandi inyuma kuko kuba kugenda nkira ntago mvuze ngo narakize burundu kuko hari n'ahantu ugera wabona amaso ari kukureba wakwambara nk'igishabarara nk'iki ngiki ukavuga uti uwagifunga neza cyakida nkagihisha urumva ntago umuntu aba yagakize neza so mu gihe umuntu ari mu nzira yo gukira ukaza ukongeraho ikindi n'ukuri ubusibye wa murongo wose ubusibye rwa rugendo rwose ubusibye wa mwanya wose ubusibye ibintu byinshi bikomeye so being honest no kuba honnête mu kintu ngiye kuvuga right now kwikunda bisaba umuntu first of all kwikunda bisaba imbaraga zivuye muri wowe ntago runaka zagukunda bikubwire runaka zakunda ikintu kikuri ha bikubwire ariko umuntu wo muri wowe naba kivuga ngo Rose ari kumbeshya naba kivuga I don't deserve it uzaguma kwa kundi hari igihe ubyemera ukabyambarira inyuma ukagira gute ariko wa muntu w'indani wowe wowe ukenewe niho handi nahere wa wundi wowe ukenewe n'ubutarakira n'ubutarabyakira nta kintu n'ubundi ibyo wakora ibyo aribyo byose uvuga meze nkaho uri kuneza uvuga rayata atayubusa rwose kuko kwiyakira nibwo butwari bwa mbere let me say that kwiyakira kwikunda kira kwikunda ese wikunda gute my dear kwikunda n'urugendo rugari kuko nimba nkubwiye ngo narikunze mfite ibiro bingana gutya mfite ukuboko n'amaguru n'ikibuno bingana gutya n'ikidakingana gutya narangiza nkarenzaho nkavuga ngo ndikunda
byo byonyine byakire nk'ubutware sinshake mbe ndi kukubeshya nuko yego byakire nk'ubutware kuko ni ikintu gikomeye kuko byantwaye umwanya munini kwakira ko umuntu ambiye ngo arankunda nkumva ari marambeshya just ari kubimbwira kuko ndi hano kandi koko wenda arankunda akama namagift nkumva I don't deserve that love so rero ubu ngubu nkeneye kubibwirwa de plus kuko nange ubwanye ndabyibwira wow wamaze kubyiyemerera mu mutima wawe kuko hari igihe hari ibintu byinshi umuntu aba yaraciyemo iyo wabaye imfubyi uri muto urugendo rw'ubupfubyi nawe urabuzi abantu ko bagufata umuntu aba yaraciye mu nzira nyinshi zigiye zitandukanye bakakwangira first of all uko kuntungana akavuga ati sinzamubasha rimwe wenda azarwara umutima mpfire mu ntoki abatakumva kuko you don't have nta muryango uvugira nta muryango nta ki nabahari donc no wabwira kumva nta kwemeye nta kumvise bitewe na nahantu hagaze ariko nimbabwira kwikunda nkababwira ngo Alice yarikunze just mwumve ibyo sibyo bakiri nge ndivuga kuko ndiyizi uwundi ntago muzi sinkeneye no kumumenya uwo nzi ni ngewe nimba mvuze ngo Alice arikunda byumve nk'ubutware kuko inzira yo kwikunda ni inzira ndende hari igihe nshobora kuba mutoya nkagira ibiro bikeya nkiyanga nkavuga kubera iki ngengana gutya ntagara abanini rega bagira dushoko cyane mukanya nitwa bahongo I know umuntu udakwirwa mu bitaramo akajya mu bantu babiri ikibazo cy'intebe my dear bake batwibuka natwe abantu banini tugiye nko hari office ujyamo oh my god baguha intebe yo kuyicara mu kinda fuye none se intebe y'abandi ndayica bikaba ngombwa kuvuga uhagaze so icyo akubwo mwumva atari ubutwari uragiye muri office ubuzi ntiwe yo kwicara uraje urongeye uribwiye ngo ndikure hawu uragiye ubuzi ntiwe yo kwicara mu buraje uribwiye ngo ariko nubwo nabuze kunyeye nubwo bimeze gutyo ndimwe asukeka ko izo ari imbaraga nkeya nukuri kwikunda ni imbaraga kwikunda ni urugendo kwikunda njyewe nabikubiye hamwe byose ni n'urugendure n'ubutware umuntu nimba akubwiye ngo ikunde kwikunda harimo ibintu byinshi harimo kwihakeya ukavuga uti nimba mbyutse I have to take this ngomba kwikorera ka breakfast ngomba kujya muri massage ngomba kujya muri sauna my dear ntago wajya muri sauna ugifite bya ntekerezo never hari umuntu ubwira ngo ngiye muri massage ah nuburaye utekereza umuntu ngo ngiye kuryama hariya ngo baramashije ari nukubwira what is massage ubundi ni iki wamubwira ko nikorwa ate wangabariye kweri so kwikunda ni imbaraga n'urugendo rurerure n'ubutwari so bihera hehe ni wowe yego bihera muri wowe hari igihe njya numva ibiganiro by'intwari by the nkunda abasirikare intwari z'u Rwanda ndazubaha pe ya my love ndabakunda rwose yego bariya abantu ndeba umutima bagira buriya ntibabikora kubera influence cyangwa ikindi kintu bihera muri bo yego muri bo barabanza bikabajyamo rero ikiri muri wowe gisesekara inyuma noneho ukabikoresha ibikorwa ntago wafata imbunda ngo ujye mu ishyamba rwanu ugire gute umva nta rukundo nta kimwe niyo mpamvu mbubaha niyo nyuze ku musirikare hari igihe mba nshaka kugira gutyo nuko ntabasha ngo wabikora gute kuko bariya abantu ndabubaha ndabakunda kuko bakora ibintu
baranchallenginga buri gihe baranchallenginga ko umuntu yagiye kuri Cadete umuntu yagize ate yahagaze ijoro ryose araragenda umugi wose you think ko biriya bintu ushobora kubikora ngo kuko runaka ngo yabimbwiye ngo mbikore ngo ndabikoze donc bikuganza muri wowe mu mutima rero ni biriya nibyo bavuga nibyo nange ndimo ndavuga kwikunda n'urugendo rurerure urumva n'urugendo ngiye muri office mbuze intebe nciye ahantu mbuze moto intwara donc nciye ku banyeshuri bavugije induru nicaye ahantu abantu bakaryana inzara ndahagurutse cyangwa ngiye kuririmba ahantu nakwicara ku ntebe intebe ikavunika you think uwo muntu kugaruka akavuga ngo I love myself mawe you think it's easy you think it's kuko ubundi wa mugani umuntu ashobora ntekereza ko umuntu utari kunda ahora arira rwose yego rwose kuko nyuma yo gutaha ibyo bintu byose byako nimbi byo bintu byose nkubwiye ngiye mu isoko mbuze ipantaro mbuze kanzu mbuze mbuze akantu donc nange ubwanjye kambera nicyo mbonye bakama ikintu bajugunye hirya you think that's easy kugaruka nkongera nkavuga ngo I'm beautiful you think it's easy nimba rero uwo muntu abasha kwiyakira akaza akakubwira ngo love yourself ugomba kubyumva ukuri kubera ko kwikunda ni ubutware yego yego oh Toni kwikunda ni ubutware bukomeye cyane nge ndi kwibaza uramutse uca mu nzira nkuko nguko uca ku bantu wa mugani baryana inzara none abantu bacu narubwo bazikwijijisha baswe ndabibone birekaze kuza kubivuga abyibwire ariko kubikunakwereka yuko nyina arimara ku umuntu w'umumama donc urebye abapapa nta rugo bakunda kubyitaho cyane dayere yego yego aba mama mugenzi wawe mugenzi wawe ejo bundi uzabyara gatanu nawe ukangana nkanjye akakuvuga ati uyu muntu umutwaye iki wajya no kubaza umwenda mu iduka tuvuge wenda rikoreramo nk'abantu benshi bagasigara baseka ukavuga uti what have I done ariko ibyo bintu byose iyo mbyumvise ndavuga Alice uri unique kandi uri beautiful wow ubu rugendo rwa buri munsi rwo kwikunda erega twiga buri munsi kandi buri munsi nibwira amagambo meza nimba runaka munyuzeho akambwira nabi cyangwa agakora ikintu kimbabazi ndagisuzugura nkunda gusuzugura ibintu ndabisuzugura kuko nimbyibaza ninjye biri bwice wa muntu yigaramiye ari hariya ikonje ari kunywa akamitsingike cyangwa ka primus ameze neza uwo biri bwice siwe ni wowe so rero ni wowe wo kwivura buri munsi nimba avuze ngo dore iki kintu Alice you're so beautiful ntubifateho nke ntubifate ntubyakire ntubyumve mureka guma nibyo nakazike so ubwo n'ubutware nunda cyabivuga n'ubutware ni benshi bari mu byumba yego hari abantu benshi bajya bamamagara even now baramamagara Alice let's meet let's talk even if abenshi tudahura ariko mfata umwanya nka kuvugisha kuri telefone do this do this do this hari benshi nzana guhuza nabo bameze neza bikunze hari benshi twahuye bambara nk'ibyo bigutiya byanjye ariko basigaye bambara ama jumpsuit bambara akambara neza nk'uko wambaye banandusha ibiro my dear wow bameze neza so rero icyo kintu niyo baba batatu icyo kintu iyo nyibonye ndavuga ni thank god iyo namera gutya uyu muntu ntagaba yishimye so kwikunda byubaka benshi kwikunda kwanjye donc hari benshi bimaze gufasha hari benshi bimaze guhuza hari inshuti nyinshi zihuye kubera hari groupe by the way nakoze ya kavi abamuza bakavis hari benshi bihebaga bari mu rugo batambara neza badahura n'abantu ariko ubu they are happy bari yakiriye bambara amapantaro bambara amakanzu ntacyo nta mbaraga nyinshi byantwaye
byantwaye just kubaganiriza guhura nabo kubakunda no kubumva kubera ko ibintu baciyemo cyangwa bacamo nabiciyemo even now ndacyabicamo ariko ngerageza kurwana nabyo kuko hari ikintu gikomeye byamfashije nagufashije wow Imana ishimwe cyane ko hari abakize wenda n'abatari muri iyo group bashaka kubona kino kiganiro bashaka kuba atari no mu Rwanda hanyuma nawe bikamwubakamo kizera kongera kwibuka ko ari mwiza humura uri mwiza Apa ni sabus ko nari mwiza. Sinabikubwiye info. Kikubona. Mana yanjye. Ubwo nabasazi. Gute nyine urashaka kwifata kaba adi hari ikintu bigeze kuvuga uravuga ngo niyo umuntu yakubwiraga kwa gukunda ntago wabyizeraga. Ubwo byo ntibya urumukobwa mama ariko urumukobwa utarashaka. Ntibyakuviragamo ko nabasore bagenda baza kugutereta bakigendera kubera nyine waba bakubwiye ko bagukunda ntubyakire ntiwakire urukundo rwawe byari uburyo bubiri hari uwazaga akakubwira yuko agukunda kandi ko kagukunda agahindurwa na bagenzi be ese uri mu biki urabona ukuntu uri amunangana yego ese ushatse iki ese uriya ninde something like that so icyakabiri hakaba hari nabaza juste bashaka kugukinisha uko baravuga ati abantu banini ni beza abantu banini n'abana beza bagira umutima mwiza kandi koko nuko umuntu dukunze ugenda wese wemye kumbe wa muntu wa mutima ntaguhari so rero izo ni ntuza ebyiri kandi zibabaza cyane yego ya umuntu ushobora kuba adakurikira aka kanya ari yaranyuze nko muri ibyo bihe cyangwa arimo abinyuramo akajya avuga ati yego kuko mana ati sibi ngibi cyane nari umuntu ukunda abantu first of all nageze igihe nkumva nimba ari umusore akaza agatinyuka akabwira umuntu ngana nkanjye kwa mukunda ubwo arankunda yigosha ntago ashaka kubivuga gutyo nkagenda gutyo ntagashobora kubivuga nkumva rwose nta kibazo ndi n'umuntu utagendera mu bintu by'amoko I don't really care uko navutse nuko uko yavutse nuko nta wabisabye by the way so nkumva uko ambwiye kwa nkunda nkumva ko kwarankunda kumva hari ibindi bimugenza ariko nyuma nibwo naje kumva donc kwifatira umwanzuro ndavuga nti ntago ngomba kugenda uko abantu bashaka cyangwa ngomba kugenda ngo kumuntu yambwiye ngo I love you ndagiye ngo nibyo ariko icyo gihe umenye ubwenge hari akantu kagukozeho hari akantu kagutacinze ugahita ukanguka aho singaye tunarabamenyesha ibintu nk'ibyo rero abantu banini like abantu bangana nkanjye bahura nabyo cyangwa bahuye nabyo kuko abantu banini umva Nimba umuntu avuze even now by the way iyo umuntu avuze ngo I love you kandi uhita wumva I love you kumva I love you nkunda yosha I love you too kandi uwo muntu ni ukuri abivuze nta bihari rwose just ashaka kuguprofita bakunda no kuduprofita cyane kubera ko nta kibazo cyo mubwira remera kandi koko ntago ababeshya ariko nyine iyo umaze umuntu amaze kukudomaho urakanguka iyo bimaze kuba too much urakanguka ukavuga uti wow ndudasanzwe ntago uwo ari we wese apfa kumprofita uko ashaka so rero ibyo bintu byose nabinyuzemo ndi umukobwa ndi umufiyemere donc mbikuriramo
ibyo nabyo ni indi histoire iyo nzavuga après icyo ndi kuvuga right now no kwikunda no kubintwari intwari yawe yego intwari yawe bivuze ibintu byinshi intwari yawe no kuvuga ngo ndashoboye ndabashije even if natsinzwe kenshi yego ariko now I'm someone else wow now ndo mu mama mfite abana bambwira mama nawe ndo mu mama najya nanjye mu bantu nkambara ibubu cyangwa igitenge mbere bitarakundaga hari icyubahiro umuntu afite hari icyubahiro umuntu ahabwa bitewe n'intekerezo yishyizemo cyangwa yihaye na principe za z'ubuzima oh wow ubwo icyo ngicyo cyo nari nkibajije ndi kubariza nabandi bantu bari hari ikintu umuntu nyine agira ngo ibintu birimo biramubaho wenda akaba yakomeretse nko mu rukundo n'urugero agatavuga ati ha ndi kuzira nyine ko nubundi birirwa bavuga ko ndi ikintu ko ndi urumva muri aka kanya ku buryo yishaka avuga ati ubundi wundi ngiye bizacamo ariko Alice Musa rubatse reka nkubwire kuba uri munini who told you kutazashaka cyangwa ni wowe ubyibwira ubona kudashaka ari wo muti umuntu munini agomba gushaka nawe ni umukobwa nk'abandi nawe ni mwiza nk'abandi nawe ntago I love you yaburu uyimubwira uwawa bahari waba bataraza we pushing ibintu bitaraza uwawa bataraza kandi urakundwa uri mwiza witaweho urazwi uri unique use nkubwira iki kindi nta hantu na hamwe byanditse ko umuntu munini atagomba gushaka nta hantu nabisomye muri bibiliya nta hantu nta gitabo na kimwe nigeze nsoma cyangwa numva use ko nuwabyandika yaba adakomeye mu mutwe umuntu munini akwiriye ibyiza akwiriye umugabo mwiza akwiriye urugo rwiza abantu banini ni beza wow wow nyuma y'ibisubije uransubije pe nyuma y'ibyo bikomere ibiki yabakomeretsa yabakugize gute kuko hari umuntu nigeze kubona avuga yari munini ari gutanga iyo temonyaje kuko byaranambabaje no mpamvu na mbizanyemo iby'urukundo arimo kuvuga ngo bigeze kujya kumwerekana kwa nyirabukwe nyirabukwe aramwanga yego amubuza umuhungu we ko kurukundo rurarangira urumva nyine nange ibyo byambayeho nka kabiri tati se ubundi ukintu akiri urakijyana he tureke na mama we wenda abashuti be byambayeho ku bandi so rero ibyo bintu byose umuntu arabireba akabirengaho kavuga uti uwo ntiwari umwanya wanjye uwanjye n'uyu nicayemo so rero nta mpamvu yo kwistressa ngo sinzashaka wowe buriya abataratera intambwe abataraza so rero uwawe rero azatera intambwe bigenze gute azatera intambwe ari uko wumvise ko uri umuntu sase a de de wumvise ko nawe ukwiriye ibyiza nawe ukwiriye iby'abandi babona kuko nimba Imana yaragushyizeho ntago ari mistake yakoze ntago Imana yatumye ungana gutyo ku bwa mistake oya izi mpamvu yabikoze kugira ngo ungane gutyo wenda iyo uba mutoya nka Rose hano wari gukora agashya Imana igukata amababi kugira munini ibyo wenda mishyize muri komedi ariko kuba ungana gutyo ni ubushake bw'Imana Imana yabonye ko bikwiriye kuguma gutyo so wigerageza kuba Imana mu cyimbo cy'Imana oya ba wowe ikunde iyibuke ibwira amagambo meza buriya rero ikintu bita mindset iyo kibaye cyiza ugera kure iyo kibaye kiburapfa so rero iyo muri mindset yawe washyizemo ngo ntago nzashaka ukanabyaturuka bivuga ntuzashaka to be honest tureke kuvuga ngo ikunde ngo gira gutya mbara gutya mindset yawe y'ubwayo n'amagambo watura erega buriya amagambo twatura niyo tugira abazima
Eh, nshobora kuba ngenda umutwe uhengamye ariko mu mutwe wanjye nimba narishyizemo ngo mfite umutwe muzima ureba neza. Icyo gihazaza n'umuntu ankundira ibyo kubera ko niyakiriye navuze ku mutwe wanjye ari muzima kandi mu byukuri umutwe wanjye uhengamye. So rero kubyuha nabyo niyo naho ngaho mbishyize nimba byibushye umva kuyo yari yo bote Imana yaguhaye. Hari igihe umuntu avuga gutya ngo ngo bashyigikiye ngo ubunini ngo bakore ngo sport sha bananuke wewe ubuse sport abantu bajye bareka kuvanga ibintu kandi abantu bakunda kudukomeretsa cyane nk'iyo abantu benshi baca inyuma muri commentaire bakandika ngo yewe ngo kora sport bakanampamagara ngo ali ngo yego ngo wavuze ibintu byiza ngo ariko ngo nawe ngo kora sport nanuke ngo kubyuha n'uburwayi awe kandi ubwo wavuze ibintu byinshi cyuya cyabize wagiciye hino wivuze wagize gute juste kugira ngo habe habonekamo byibuza n'abantu batatu byibuza barokoka cyangwa bakumva umutima wabunezerewe hakaza undi ngo nanuka kubyibuha n'uburwayi iyumve ko kubyibuha ari yo bote Imana yaguhaye. Imana nishaka kukunanura izakunanura nishaka kandi kuguma gutyo iza providinga ibikwiranye n'uwo mubyibuho ako karahaye iza providinga ibikwiranye n'uwo mubyibuho se tu nizere ko babyumvise uwo mugani ariyo umuntu avuga ngo ngukora sport ngo unywa amazi byarindi byose uracyari muto mwishyigikira ubunini mwibigira mwifata ibintu bibi ngo mubigire byiza who told you umuntu ari kukubwira ko ari mu rugendo rwo kwikunda no kwiyibuka wenda muri uko kwikunda azananuka wenda nizo sport arazikora ariko byaranze. So rero bitera abantu icyuma igusubiza inyuma ahubwo nimba kuko yifuza ko unanuka nabe positive kuri wowe nabe positive nawe uzagera igivuze ndi munini ari wowe ubyibwiye wa muntu atagusakurije wowe ari wowe ubwawe ubyibwiye kuko nshobora kukwemerera ngo ngiye gukora sport Rose nkavuga nti ndabyibushye rwose numvise inama zanyu ngiye kunanuka mu byukuri ari uyu munwa uri kubivuga ariko mo indani ninishyiramo ngo ndashaka kunanuka ntabibwiwe na runaka kubw'igitugu n'igitutu anshyizeho icyo gihe sinzananuka ariko ninanuka mvuga ngo ndabishaka bikanjyamo nkakora amasport nkakora amarejime hari n'igihe ntananuka cyane ariko mpagira ubuzima bwe babigerageza ego hari igihe akora sport akayikora nk'imyaka nk'ingahe ntananuke ariko iyo yishyizemo ngo ngiye kunanuka nabura byibura ibiro nkabita ibiro bitanu kubivaho ni ibiro byinshi ku muntu munini wakuze ari munini ni ibiro ni ibiro rwose byinshi ku muntu. So rero umuntu tuvuge duhuye narise ubwo mfashe in semaine muri sport nabyiyemeje ngahura n'umuntu ngo kora sport urakabije kandi uyirimo deja akusiko ari byo icyo gihe urasubira mu rugo sport n'imyenda ya sport ukabika uragira gute nubundi sport ndi gukora nta kimaze mpuye abantu dutekereza bitandukanye kandi turemwe bitandukanye uko ntekereza siko Rose atekereza uko nihangana siko Rose yihangana ibyo nanyuzemo yego birakomeye cyangwa biroroshye kurusha ibyo Rose yaba yaranyuzemo. So umuntu ntugapfe kuvuga reka mbyite bambabarire ntugapfe kuropoka ikintu cyose umbwiye kiri bujyamo ntiyungurure nimara kukiyungurura kirabyara negative cyangwa positive. So rero nimba ndi munini binkundire binyemerere kandi nutabyemera nutabinkundira ndeka wivuga komereza urugendo ubundi ibintu byose mfasha ntuvuge kuko ijambo ni ikintu kibi ijambo rirakwica hari igihe umuntu akubwira nk'ikintu ukabyumva mu mano bizamuka mpaka mu mutwe
wivuga wandetse ko ari nge uzarwara ko ari nge indwara izica ko ari nge uzapfa ubifite mu ruhare cy'ikibazo ufite ikihe kibazo ku mubira ruwanje ko ari nge bivuna urabyambaye nibyawe wandetse ngapfa wandetse wo mubyibuho kanyica ko ari nge bire ubwo bwiza wabundekeye ubwo bubi wabundekeye ubwo bunini wabundekeye ubwo butoya wabundekeye ko ari nge buri wowe uje bikubangamira gusa icyo nicyo gitanga imbaraga icyo nicyo gitanga imbaraga ku muntu wo kwikunda kwikunda n'izindi mbaraga kuko ningira umwanya wo kwikunda hakagira umuntu uza maze nk'icyumweru ntangira urugendo rwo kwikunda yarangiza akaza akavuga ibindi bitandukanye ubwo icyo gihe nzakomeza ni ntabi intwari icyo gihe nzakomeza ni ntabisuzugura ahubwo nzasubira inyuma ahubwo mvuge nti yusha ntusuko ibintu runaka yavuze ari byo kuko ndi gutakaza umwanya ndi gutakaza gukora n'uwundi si ibyanjye I don't deserve the best so rero twikunde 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 hari abantu benshi bafite inenge zigiye zitandukanye uretse ko nta nenge mfite I don't really care nta nenge mfite ariko hari abantu bafite inenge inagaragarira abantu bose afite ukuboko kwavuyeho afite kuguru kuta yaramugaye ku buryo butandukanye kubyakira rero menye ko ari ubutware ninci ku kuboko nkaza nkakubwira ko ndi mwiza nukuru uzampe n'igikombe kuko nkwiriye ibyiza ninishyiramo ko nkwiriye ibyiza nzabona ibyiza ari urakoze ni ukuri nta bindi bibazo ndi bubaze icyo nshura dusubije niba nabasubije niba utadusubije ntabwo twumva mutwariraho dutwariraho byibuze dufatemo kapu I know ntabwo twabwira ikintu dukuramo mu bintu byose mwatubwiye ni byiza kwikunda ni byiza biba kuba nini bikaba no kubatoya buriya niyo mpamvu wamugani wihaye ibintu byo kuba ngo ngiye kwirwa nezeza abantu bose wazarinda upfa watagangara utarakigeraho watagangara ugapfira mu nzira kuko buri muto bakakuvuga wa munini bakakuvuga wagira gute ariko si uyu ibintu nk'ibyo Rose nezeza wowe kuko ni wowe ukenewe ni wowe wikeneye kuko nzajya kugukenera ntago nzajya gukenera Rose ntariho ndabanza mbeho kugira ngo njye gukenera Rose ntago nzakenera Rose ntariho ibyo bintu byo ni wowe wenyine ukenewe hanyuma uzajya gukenera abandi kuko wabanje kwikenera wabanje kwikunda wabanje kumva ko uriho hadi wakoze cyane tuzongere duhure mu minsi itaha birimo kumakia rwose kugira ngo tu banabibone sibyo nkorera igisimenti bazansure igisimenti hehe ku gisimenti mu Ikaze House iri opposite na Coge Bank muri basement niho dukorera uraza kwagira na nimero zawe ye kugira ngo abazayo babaza kuyoboza yego ni 07 82 56 09 47 82 56 09 47 ziroroshye cyane ntabwo mpise nzifata nk'uwo ziroroshye pe nizere yuko rero abantu baza uzambwira mu minsi y'imbere uti buri gihe uko haje abakiriya rwose abantu bumva ko uretse n'abanini ahubwo buri oke turaza gutangira inyuma ya kamera I know bazazi njyewe umuntu ngiye kumakiya ndabanza nkamubwira ko ari mwiza ndabanza nkamumakiya ndabanza nka Adisa avuga neza avuga amagambo meza no kuri telefone muravuga ugatumva ko aragutetesheje kuva nyine biraryoshye ndabatetesha umuntu ugiye kumakiya yaba umukiriya w'imyenda yaba umukiriya wa makiyaje apfa kunyegera abantu mukunda ke bagenzi banjye tumenyane muze kwa Adisa Yeah. Wakoze cyane Imana iguhe umugisha ikomereze imirimo yawe yagure igere kure ku buryo
mu minsi imbere tuzashima Imana n'ibirenze ibyo dufite uyu munsi. To launching ibintu bishyashya byiza. Amen. Mwakoze cyane rero namwe twari kumwe nakoze Imana ikomeze ibarinde kandi ikomeze namwe ivanga mu byanyu. Bye.